Ni iki gihamya ko Fred Rwigema yaba yararashwe koko na Bunyenyezi n'abayingana? Barahinyura arasubiza. Tubanza ariko tubasuhuze mwese aho muri hose abakurikira ibiganiro by'Ikondera buri Kondera ryigenga. Tubifurize kandi amahoro n'amahirwe kuri mwe no kubanyu bose. Mwatugejejeho rero ibitekerezo bijyanye n'ikiganiro twagiranye na Bwana Barahinyura Kirambere Yohani ku rupfu rwa Fred Rwigema. Uyu Barahinyura wari wa gatatu mu bari bahagarariye FPR Inkotanyi kuko yarashinzwe itumanaho n'itangazamakuru. Yadutangarije ko Fred Rwigema nta shiti yishwe na Bunyenyezi n'abayingana nabo ngo bakaba barahise bicwa. Nyamara ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bwagize Fred Rwigema intwari bwemeza ko Rwigema yazize aduyi umwanzi wakaba yari ingabo z'u Rwanda mu gihe cya Habyarimana Juvenal. Kandi ngo Rwigema amaze gupfa Barahinyura asubiye mu Bugande, noneho ngo inyumbaro yizira amucumbikishiriza kwa Kare Kayihura. Bamubwira ko uyu Kare Kayihura ari umucuruzi businessman. Nyuma ngo niho yamenye ko Kare Kayihura ari umusirikare ukomeye mu ngabo za Uganda. Uyu Barahinyura rero aranemeza ko Patrick Mazimpaka nawe ngo urwo yapfuye ngo sirwo yarakwiye. Mazimpaka Patrick yerutse kwitaba Imana aguye mu Buhindi, ngo Barahinyura aramuzi neza dore ko bombi bari mu bingenzi muri FPR Inkotanyi. Bwana Barahinyura avuga n'abandi benshi barimo na Kanyarengo wamwijije muri FPR Inkotanyi. Bwana Barahinyura rero murakoze kuba twongeye kubabona, kuko nyuma y'ibiganiro twagiranye hari abantu benshi bagiye batwandikira, ariko cyane cyane bavuga kuri biriya watangaje ku byuzi ku rupfu rwa Rwigema. Bavuga bati se uriya yabirwa n'iki ku gihe ko i Kigali bo bemeza ko Rwigema yazize isasu rya haduyi, isasu ry'ingabo za Habyarimana barwanaga. Wowe ibyo bimenyetso wawe bifite, kuki ukomeza kubyemeza ubivanahe? Urakoze ku icyo kibazo Agnes, biratuma nansubiza n'umugabo wavuze ngo ntabwo wigeze umbaza ibimenyetso ngo bihamya ibintu mvuga. Ariko nyamara turebeye muri rusange ubu ngubu hari uhakana ko Kagame yica. Eske ari ibimenyetso si? Hari ibimenyetso by'abantu yica? Byabari abantu porte disparu baza guhinguka mu kiyaga cya Rweru. Bariya bagiye bakanyura mu mugezi w'Akagera bakagenda bakambuka kugera muri Lac Victoria, baje kwitirira ko bishwe n'abahutu. Hari ikimenyetso se gihari? Kubaza gushaka ibimenyetso ku rupfu rwa nyakwigendera ari Rwigema ari bagenzi be ni ukwigiza nkana, kuko ntabwo Kagame yagiye kwisa Rwigema ngo avuze ingoma ndetse atere n'ikirumbeti, donc la trompette, atere hejuru ati banyamakuru muze rwose ngiye gukora igikorwa gikomeye, ngiye kwisa Rwigema, ndangiza kumwica ndetse n'ababunyenyezi bari umwice ndabica, ndagira ngo muze nimuzane n'ibyuma byanyu bifata amajwi bigira bite kugira ngo mwese mubifate mu byakire. C'est pas comme ça, ntabwo ariko yabikoze. Ngira ngo mwese mwabonye video ahantu avuga, urumva? Yego. Asobanura avuga ngo yohereje intumwa kureba, ngo hanyuma ngo iragaruka ngo ntiyagira ikimubwira, ngo banga kumubwira kumuha amakuru. Yohereje iya kabiri nayo ntibayishubije directement, ahubwo ngo hari umuntu wari aho ngaho iruhande amubwira ko nyakwigendera bamuhanyije Fred. Ubwo se ni urukundo koko? Ni urukundo yari akunze Rwigema, yari afite impuhwe, yari afite Rwigema impuhwe, azi neza ko ari we wamwishe, ahubwo abantu yoherezaga ni abantu bagomba kugenda gutata kugira ngo bamenye koko niba Rwigema bamuhwanyije koko byarangiye. Yashaka kumenya ko yapfuye kugira ngo ashobore kuza. Kuki ari Bunyenyezi n'abayingana baba barishe Rwigema? Kuki abo ngabo bombi hari icyo bari basanzwe bapfa? impamvu ku giti cyanjye sinabimenya uretse ko
hari ikintu gisa nshobora guheraho mvuga nzi ko nigeze guhura na Bunyenyezi kwa Rwigema mu kwezi kwa 9 yigeze kuza mu kwa 9 muri 90 ubwo Rwigema icyo gihe twasangiye turaganira tugira sinzi ukuntu byagenze no hagati aho Rwigema yabaye nk'usohoka yaragenda mu bwiherero cyangwa ahandi hantu hari umuntu wamuhamagaye wenda wamushakaga aragenda ubwo urumva nari nsigaye ku meza na Bunyenyezi we nanjye donc urumva ko ntabwo twari kwicara nk'ibiragi ibyo ni logique ubwo Bunyenyezi dutangira kuganira ariko ari umuntu ningura cyane ari umuntu uca imigani mbese anyumvisha ko mu by'ukuri ntagombye kuba ndaho ngaho bon bavuga ko ari umweseremisi cyane ariko ni example nshaka kuguha niyo ntabwo navuga ngo Rwigema yarabimbwiye ariko ibintu umuntu un constat ureba Rwigema agarutse yaraje asanga ndi kubana na Bunyenyezi arihangana icyo akora aricara turarangiza kurya ku meza tuva ku meza turicara arihangana kugeza igihe Bunyenyezi agendeye amaze kugenda Bunyenyezi hanyuma Rwigema arambwira ati uriya muntu wavuganaga rero ntabwo uzi uwo ari we urumva niwe yambwiye ko ari umuntu extremiste byaramubabaje kuba navuganye nawe kugeza igihe Rwigema ndakubwiza ukuri yagize agahinda ku buryo yarize imbere yanjye la suite njye ntabwo nshobora kukubwira ngo Bunyenyezi yari umwanzi wa Rwigema yari umukunzi wa Rwigema se ariko ibyo ngibyo c'est fait par les deux mêmes nta kuntu nabona bisobanura kundi ibyerekeye par hasard ibyerekeye ntuza Peter Bayingana nabyo yabimbwiye tuganira en passant amuvuga avuga ko ari umuntu wikundira iraha wikundira kubaho wikundira ndetse avuga ko umunsi azagenda ageze mu Rwanda icyo yarotaga yifuzaga gukora yashaka kuba businessman urumva ariko naho ngaho nta hantu nahera mvuga ngo Bunyenyezi yari umwanzi wa Rwigema cyangwa se Bayingana yari umwanzi wa Rwigema le fait ni uko nzi ko ari bamwishe utisomenye ute kuko icyo kibazo gikunze kugaruka cyane Masabo Jean-Marie Vianney wari umugabo twaganiraga tukaganira ibintu byinshi uwo Masabo niwe nakubwiye ko mvi Kampala umunsi ngeze Frankfurt ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 1990 mu gitondo bukeye bwaho ku itariki ya 2 niwo Masabo yantelefonnye arambwira ati tuzi n'ikindi ati ziriya mbwo wazibona nuko bishanye nyine bamaranye yari afite agahinda yanarakaye ati bari bafite abarwana nabo bari bagiye kurwana nabo ntabwo bari bazi aho bari ese ni ibiki ati Rwigema yapfuye ati yishwe na Bunyenyezi na Bayingana urumva inkuru yari authentique yari yabyumvise yari yabibonye ibyo ngibyo donc bari bamwohereje kuko we yumvaga ko ari umuntu ukomeye cyane kuko nyine yari umuntu wari utsimbaraye ku bututsi bwe avuga ko ari no mu muryango w'abami ko ari n'igikomangoma ibintu ngibyo bari bamuhaye information rero ari byo byose ayo ni amaraso asakuza asaba vengeance uko byanze bikunze amaraso bamenye kwihorera nibyo ushaka kuvuga ninde uzihorera se cyane ninde uzahora Rwigema Imana izahora Imana izahora ariko watubwiraga aho wakuye iyo nkuru nyine yuko Rwigema yishwe na Bunyenyezi
n'abayingana utubwira ko wabibwiwe n'uwo Masabo Jean Marie Vianney yakurushagaho kuko wari umuntu wa gatatu muri FPR kuki nibyo nari umuntu wa gatatu nibyo ariko Masabo ino fuko kwagirwa ko Masabo hari ikintu cyitwa ikinyamakuru cya professeur Kimenyi Alexandre uri aho muri Etats-Unis Masabo yari muri organisation y'abo bantu bakoranaga na Kimenyi urumva ubundi bakoraga ibintu byabo nyine nk'abatutsi none se wowe umaze kubibwirwa na Masabo ukumva wowe batabikubwira uri nimero ya gatatu wabyitwaye mute wumvise ari byo wumvise wabyemera cyangwa wumvise wakomeza gushishoza kugira ngo umenye ibyo ari byo narabyumvise mfata note urumva ariko ntegereza noneho ko Rutaremara ari watuzanaga waduhaga za information en general zivuye i Kampala hariya yabivuga nategereje uzi ko kugira ngo abitubwire Rutaremara yabitubwiye hashize iminsi 30 icyo gihe Masabo y'imbere kari ku itariki ya 2 Rutaremara babwira ko yishwe n'iki yatubwiye ko yishwe n'abasirikare zituma ko yishwe n'abasirikare b'u Rwanda Habyarimana ariko nje kuva icyo gihe natangiye mvuga nti no ntibishoboka kuko information yo kuvuga ko abasirikare bishe Rwigema nabonye ko harabaye n'iminsi mikuru mu Rwanda ibinyamakuru bitangaza bishuranyijemo n'intuza na serikeye byerekana ko Rwigema yapfuye banahamya nabo ko bishe Rwigema nyamara si ibyo ko za information dufite twagiye kugira après zaje kwerekana ko aho Rwigema yaguye abasirikare ba defari ntabwo bari bahari yaguye hagana he yaguye muri Byumba ruguru iyo ngiye aho hari abaje berekana muri icyo gice none se wowe inkuru ufite nuko yaguye izina ntabwo ndizi nzi ko bapfuye gusa nsomala urumva ariko information z'abantu nk'abasirikari urebye ntuze ya video y'uriya mugabo uba i Toulouse ntuza major pilote nibagiwe izina rye Kanyamibwa Vara hari video yatanze revelateur aho asobanura umunsi wa 2 w'urugamba urumva usanga bidashoboka ko Rwigema bashobora ko Rwigema ntabwo arimo arwana urumva ntabwo arimo arwana kuko niba ari umugabo w'ingabo nyine mu kiganiro cy'ubusize twajyanye bavugaga ko bashobora kuba baramurasiye ahantu mu kigo cy'abasirikare tukavuga ati ese ni ikigo mu kigo cy'abasirikare ntabwo ari mu kigo cy'abasirikare aho ngaho mwabyumvise nabi kuko hari ikigo cy'abasirikare se cyari gihari ahantu ari ntuzaro komanda w'urugamba hari ahantu abari agira ibirindiro bye bisobanuye rero ko hari abatwereka aho i Kigali bajya kwerekana ku gasozi ngo aho yari ari bisobanura yuko atari byo ndashidikanya rwose ko atari byo ntabwo nemera ko ari byo deja aho bibereye ibinyoma ni uko bavuga ko yishwe n'abasirikari b'u Rwanda ntibishoboka uzi ko ingabo z'u Rwanda zaguwe Gitumo kandi mu by'ukuri byo kuvugisha ukuri ingabo z'u Rwanda se zari zingahe abasirikari b'u Rwanda bari bangahe kuko kubadenigira nabo babita ngo ingabo za Habyarimana ariko zari ingabo z'igihugu ntabwo zari ingabo za Habyarimana ariko se ubu ngubu twavuga ko ziriya ngabo ari ingabo za Kagame biratandukanye complètement none se turebye umunyenyezi n'abayingana noneho iyo usesenguye ku bunyenyezi n'ubundi wumva n'ubundi atumvikanaga na yari extremiste ugereranije na Rwigema Bayingana we wavuze yuko yari umuntu wishakiraga iraho ageze mu Rwanda iyo ukurikiye usanga impamvu yatumye ari bo bohereje kwica kuko ari bo batumye kumwica nibo barabaga ari debe nibo bari byegera bye kuki baba ari bo batumye kwica kugira ngo nabo reka dusubire inyuma gatoya twumvikane neza twumve impamvu Rwigema yapfuye
turaza kumva impamvu umukomanda shefu umukuru w'ingabo mu by'ukuri icyo gihe barwanaga bari ku rugamba umukuru w'ingabo yari Museveni kuko ntabwo ari ibanga bateye u Rwanda bavuye muri Uganda kandi bari abasirikari ba NRA ba army ya Uganda Museveni kandi nawe ari ku gitutu atewe ni Washington atewe no muri Amerika byazwi general ko Museveni byavugwaga ko yari inshuti ya Rwigema ariko Museveni nawe nk'uko Kagame ameze kuriya nawe umuntu wategekerwagamo wavugirwagamo yategekwaga n'abanyamerika n'abongereza ntibamubwiraga ikintu agomba gukora nk'uko aribo iya organisation yo gutera biriya bitero byose indwara ibikoresho byose za instruction za formation byose babihawe n'abanyamerika n'abongereza Museveni yabonye itegeko Rwigema ugomba kumurangiza araritanga nawe amaze kuritanga no gutanga ordre umuntu ushaka ugomba kubikora c'est pas compliqué et puis umuntu witwa Bunyenyezi kuba yabona itegeko ryo kugira ngo agende ahwanye Rwigema ntabwo ari igitangaje ntabwo ari ikintu gitangaje malheureusement ntabwo abashaka ngo za preuve ku buryo umuntu yavuga ngo byari bimeze bityo umwe yarahagaze undi yarahagaze ibyo ntibishoboka za preuve ntishobora gutangwa na Kagame nawe iyo yeza abantu ngo baje kure hariya bavuga ngo dore ngo afande ngo yari hano ngo hanyuma ngo aduyi ngo ari hirya hariya etc ibyo ntabwo ari preuve ibyo ni ibintu bavuga bashaka kugira abanyarwanda babeshya barimanganya isi babeshya ariko mu by'ukuri Rwigema Bunyenyezi nga bya bintu nyine byo kwica umuntu bamara kumwica bati noneho abantu aho bizagira umunsi umwe bashobora kuzabivuga noneho nabo barakabarayi babakuraho kugira ngo atazagira ubimenya yagiye asibanganya ahantu hose ikintu cyari gihari cyashobora kwerekana ko Rwigema ari umuntu ushobora kuzatemanya ko Rwigema yishwe kandi akishwa hari complicity ya Kagame afatanyije na Clinton ko nishyirahe byose ibyo niseye yabiri birimo igiseye yari biri inyuma kuko Rwigema yari yaranangiye avuga ati ntabwo uzemera gukoreshwa namwe yangiye abanyamerika ubwo none se tugerageje kurangiza kuri iki kibazo cy'urupfu rwa Rwigema nabo batubajije nyine hari ijambo rindi wababwira rigaragaza ko ibyo uvuga rwose ari ibintu wowe uzi kandi wemera ko ari byo aho ntabwo ndi muri logique yo kugaragaza ibintu uvuga sonde fe urumva ni fe ni ibintu byabayeho ni ibintu byakozwe ni ibintu kandi nemera ko ari byo kuko Kagame ntabwo ashobora gutanga ikimenyetso kivuguruza ibyo ngibyo ntibishoboka wese guhimbahimba bagaterateranya bakagira ibyo ari byo byose nzi ko atagira rumoro nzi ko kumena amaraso ari ibintu bimushimisha akunda kumena amaraso cyane kubera ubwoba anafite muri we sinzi nuko mubigenza mumwita ngo perezida Kagame perezida se nyabaki umutegetsi donc Kagame ni perezida ahubwo ubu none hagiye kuba na perezida wa Union Africaine w'umuryango w'ibihugu reba batangira Union Africaine ukuntu yatangiye kureyagisa noneho bambwira ati tuzi ko u Rwanda urutegekesha igitugu bati ibyo ngibyo ko ntabwo uzabitegekesha abashef d'etat abaperezida 54 Nukubwira se ko bacecetse abanyafurika bacecetse batabibona reka dukomeze noneho ubwo dukurikije ukuntu uvuga Rwigema n'ukuntu ujya muri FPR ari wari ukurikiyeyo wumva ko ari umuntu wemeraga urupfu rwe rwarakubabaje rwarambabaje cyane rwarambabaje n'umuntu wese muzima uzi ukuri ukuntu kumeze kwari kumeze yababara kuko icyo gihe aho Rwigema amaze gupfa ni za objectif zose FPR yari ifite zari zipfuye mu migambi yari ihari muri FPR cya mbere cyari uko
mu buzima bw'u Rwanda bw'abanyarwanda hatazongera na rimwe kugaragara impunzi z'abanyarwanda ku isi. Ubu ngubu impunzi zikubye inshuro zingahe ntawabimenya. Noneho Kagame muri bwa bugome bwe nuko intebe y'ikinyuma yishariye n'abambari be bamufasha ba Tony Blair n'abandi bose akagenda agakorompa isi yose ayumvisha ko agomba gucura abanyarwanda ku ngufu ngo impunzi z'u Rwanda abanyarwanda bataye ku ngufu. Ibyo ngibyo se ko twavuga ko abanyarwanda hatazongera kuba impunzi kubera ko mu Rwanda hazaba hari ubutegetsi buzima. Ubwo butegetsi buzima se burari ko byasubiye inyuma, byasubiye inyuma na mbere ya cyami. Ntabwo u Rwanda rwigeze rubabara kuriya, none se abanyarwanda bigeze babara kuriya. Rwigema amaze gupfa, umaze kumenya ko yapfuye, waba waragiye kureba gusura umuryango we? Ntabwo nagiye gusura umuryango ariko narawusuye, donc ibyo ntibyumvikane nka contradiction. Kuko nigeze kuva ino mu kwezi kwa 11 tugiye mu nama ya FPR, ubwo tuje muri 90. Iyo nama yabereye Imbarara. Icyo gihe muri icyo gihe noneho ntabwo ubundi nacumbika kwa Rwigema, nari nacumbitse kwa Rwigema mu kwezi kwa 9, ariko naho dusubiye mu kwa 11 ntabwo bancumbikishije kwa Rwigema, ahubwo nagiye kubona bancumbikishije ku muntu witwa Kale Kayihura. Kale Kayihura wacumbitse kwa Kale Kayihura icyo gihe yari icyo gihe cyo ntabwo yigeze yerekana ko ari umuntu nje bamupresente nk'umuntu w'umu businessman, umucuruzi. Ninde wakujyanye icyo gihe? Ni komite yabyuruganizaga, donc baza kubanza ari nyuma waje kunyakira ku kibuga cy'indege, baranjyana bangeza kwa Kayihura. Nta kintu nabajije, nta kintu nagize ne bajyanye kwa Kayihura ngo nuna bayantuka ni bari icyumweru na bibiri ibyo byose bimaze kwa Kayihura. Icyo gihe Kale Kayihura Kale Kayihura ntabwo nari nabimenye rero. Mu minsi yashize hasize nk'amezi 2 cyangwa 3 cyangwa un peu plus, niho nabonye none ifoto ye kuri internet mu kinyamakuru cya Uganda, berekana bati General Kale Kayihura. Nasanga ari wa wundi wancumbike, niho namenye se yari umusirikare burya. Ntabwo je ne savais pas. Icyakora wa mugani ibyo uvuga kugira ngo abantu batazagira ngo nanone nta gihamya. Niba ufite ifoto y'icyo gihe ubayo muri 90 ikagereranywa n'iyo ngiye wabonye mu kinyamakuru vuba ahangaha. Malheureusement kuko icyo gihe muri 90 mu kwezi kwa 9 najanye mon appareil, ariko nsubiyeyo mu kwezi kwa 11 appareil ntabwo nari nyifite. Et puis hari ikibazo sinzi, nari ncumbitse aho ngaho banshumbikiye, ariko ubundi nta bindi bintu twakoranaga. Kwa Rwigema byari bitandukanye. Kwa Rwigema twari twakiriye des amitiés, des relations, n'iki Kale Kayihura namumenye ndetse ntabwo ari ibintu bimba quand même. Ivyo navyo ntabwo ushobora kubitangira gihamya. Uzashobora zaje kubaza Kale Kayihura niba anashobora kuba yibuka, kuko duherukana icyo gihe. Ifoto naribonye ndivande finalement c'est quoi ça. Donc nagiye gucumbika n'umuntu yari umusirikare, bari bambwiye ko ari umucuruzi Kale Kayihura. Barabara mu presente nk'umuntu w'umucuruzi, businessman ukora, bavuga ko ari umukiga etc. Kuko ari umukiga no kuvuga iki? Umukiga w'umuntu uzi ko ari abakiga bavuga ikinyarwanda muri Uganda. Kuko muri iki gihe niyo bavuga ko yaba yari mu mugambi wo gufatanya na Kagame ngo guhirika cyangwa kwica Museveni. Sinzi nawe warabisomye mu binyamakuru. Ibyo nayo bisomye, malheureusement nta commentaire zimwe bitanga uretse kuba yashobora gufatanya na Kagame. Nje ntabwo bya surprendre, ntabwo byaba ari ikintu kidasanzwe. Uretse ko ubucuti bwe na Kagame ntabwo ushobora kubwevana basimbuze. Noneho umuntu yavuga ko buriya Kale Kayihura nawe yari mu bantu
baba mu ikubitiro wenda bashinze FPR cyangwa se bashyigikiraga cyane nka Museveni cyangwa n'abandi ku bantu kuba yari mu bantu bashyigikiraga FPR ibyo purmo ntabwo ari ikitangaza ngo ari byo koko ugomba kugira ngo baze kunshumbikisha iwe quand même nari membre du comité exécutif donc ntabwo ari sepanoda ntabwo ari ikintu cyaje kuba par hasard urebye kandi nasesenguye wasanga ko Museveni kugira ngo ajye mu bintu nabwo mu buryo yishe inyuma uwo mugabo niba ngo yari general icyo gihe nawe yari ofisiye nanone ubwo rero kugira ngo umuntu arepresente ubutegetsi bw'Ubugande army y'Ubugande bishoboka ko yakoragamo à ce titre ariko ntabwo bigeze bamwerekana rwose ko umuntu officiel no icyo cyatumye bitarambereye nta kibazo nashoboye kwibazaho uretse ko maze kubona ifoto ye nabajije ntiyewe narumiwe naratangaye finalement ubwo urumva yuko igihe cyose wagiyeyo bagiye uhura n'ibintu by'ibinyoma gusa nta kuri bakakwereka uwo kare kayira bati ni umucuruzi ukomeye ni umubusinessman ni ibinyoma reka noneho tugaruke ubwo uri kwa Kayihura se washoboye kujya gusura umuryango wa Rwigema nagiye kubasura ariko nabwo mu buryo inofficiel kuko nigeragize ncyamfata initiative nari mfite telefone yo kwa Rwigema umuhungu wabaga kwa Rwigema wari umushoferi ngira je crois wo kwa Rwigema ndamuhamagara ndamubwira nshaka ushobora kuza ukamfata ko nashaka kureba Jeannette n'abana Jeannette n'umugore wa Rwigema baraza aramfata ndagenda ibwo ntabwo byari ibintu officiel abantu kandi washoboraga kumbuza ndagenda njyayo nisharayo ubwo ndibuka ko ngezeyo rwose nabuze ikintu mvuga nabuze ijambo navuga mbonye umubyeyi ukuntu ameze n'akana ke karimo gakina ka junior navuga ni nabuze icyo mvuga mu by'ukuri yari moma ya emotion gusa ntabwo nashobora kuganira nawe ntabwo nashobora kugira ibintu mubaza ko information zose hagati aho nari narazibonye nuko hari abandi mwahasanze se wahasanze wenda oya nta muntu nasanze nete n'umuhungu n'akana ke k'agakobwa ubungubu namaze kuba inkumi nawe kavutse juste nahageze i Kampala ku itariki ya 24 y'ukwezi kwa 9 1990 kavutse none se nyuma yaho ujya ushobora kuvugana nawe oya ntabwo njya mvugana nawe sinzi naho ari numvise ko batashe mu Rwanda ubundi amakuru njya nyabona gusa mu binyamakuru komsa rega kuvugana nabo wamugani ni ukubatera ibibazo kuko barabaye bihagije numva bitaba ngombwa gushaka kuvugana nabo ntabwo nashatse kuvugana nabo sinanzi naho bari ariko no kubishaka ntabwo nabishyizemo umwete kuko ni ukubatera ibibazo mugo ndumva icyo kibazo kijyanye n'urupfu rwa Rwigema n'ibimenyetso bijyana nabyo wabitubwiye ariko muri iyi minsi hari undi muntu nawe witabye Imana sinzi niba nawe mwarakoranye mwarigeze muhurira mu manama Mazimpaka Patrick ndamuzi ngira ngo no mu kiganiro cyashize naramuvuze ntanga urugero mu bantu Kagame yagiye yica buhoro urusorongo abantu ba mbere batangiranye na FPR urumva ubu nabo barimo ntabwo nageze urumva ntabwo n'ubu ngubu ikimwishe ntawakimenya bavuga ko yari yagiye mu Buhinde kwivuza yari yararwaye iki ariko tekereza rero umuntu yari professeur muri Canada yarigishaga yari umuntu donc comme yari umuntu intellectuel bamaze gufata ubutegetsi Mazimpaka ubundi hariya muri mpuzabona conservatoire i Bruxelles niho yabaga ni yari siège ya FPR aho ngaho i Bruxelles ubwo
Mazimpaka yari umuntu ukomeye muri FPR ese yari ikote ya Rwigema uno ibyo ntabwo nabivuga sinabimenya icyerekezo sinari nkizi gusa nzi ko yakoreraga FPR koko kandi yari convaincu n'undi waje gukorana nawe witwa Bihozagara nawe uziko yitabye Imana nawe Azize Kagame cyuje ngibyo ndabihamya rwose Azize Kagame ku ibintu umuntu afuye mu bintu by'amayobera kuriya nawe ubwo bari baramutejeje agaciro baramutejeje agaciro yarahunze ari mu Burundi urumva ubwo niko Kagame yica ega ntukabone buriya ngo abantu baracecetse ntibavuga bariya abasirikari bita ingabo bariya nabo bafite ibibazo barimo ibibazo byinshi ko hari benshi bapfuye Ruzibiza yarabitangaje hari benshi yishe yamaze n'ubu ngubu kandi aracyabamara burya ni abantu ibintu bimeze nka Kagame ariho nk'umwami absolu ku buryo utekereze ko n'uyu Mazimpaka yaba azize wenda kuba atagitaweho ibyo erega umuntu wese iyo mubujije umuntu active uwabaye mu buzima bwe bwose agira ikintu akora ukamubuza kugira icyo akora ngenda tinyuka nkanavuga nti kuba Mazimpaka atarasohotse mu Rwanda mbere urwandiko rw'inzira bagomba kuba bari bararumwimye kuko ukuntu yari ameze icyo gihe muri icyo gihugu yashoboraga gusohoka akitokera ushobora kumaze uteze none ko yapfiriye mu Buhinde ibyo ntabwo ari nuza ntipazetana no kugira gute bashobora kumuha urupapuro rwo kuvuga ngo ajye mu Buhinde ariko atari ukuvuga ko ubwo burenganzira yaba bufite igihe cyose yapfuye ngimbwa apfuye ngimbwa sidezore numvaga nakwishimira kuzahura nawe ngo tuganire mubaze ibintu byinshi ubu sefi ni hasigaye Rutaremara kandi Rutaremara niwe gitekerezo niwe serivu ya Kagame FPR hari ni ya Rutaremara na Kagame bahuje ubugome kandi watubwira usize kandi ko wari we wemeraga namwemeraga Rutaremara namwemeraga none ubugome namwemeraga tout simplement namwemeraga icyo gihe ntaramumenya Agnesi ntaramumenya twarahuraga tukaganira twahuraga i Bruxelles tukaganira ugasanga ari umuntu ufite ibitekerezo ariko irebye ndara profonde ndara suite ibintu baje gukora bageze i Kigali ukuntu bakomeje ukuntu abantu bakoreye FPR bose bagiye bapfa urusorongo Rutaremara ari aho ngaho atagira icyo avuga wabivuga uti konkwiziyo wakira ni iyihe ko hapfuye abantu benshi harya buriya Kanyarengwe we yitaweho burya kenshi ntabwo dukunda kumuvuga Kanyarengwe se yitaweho hehe Kanyarengwe ko yageze mu Rwanda ndibuka we na Bizimungu igihe nasohoye igitabo muri 1992 nanditse kuri FPR mvuga ibintu bya FPR mvuga ukuntu FPR ikora mvuga ko abanyarwanda barakwiye gukora uko bashoboye bakitonda bakareba ukuntu babona n'isolution surtout kopoza FPR ubumwe kuko FPR ntabwo ari ubumwe FPR ni division FPR ni ikintu banabyitirira n'abatutsi ntabwo ari n'abatutsi ahubwo ni agatsiko hari abo kuri agenda uko niba byita agatsiko effectivement ni agatsiko kitwa abatutsi akabatutsi ariko ntabwo ari abatutsi bitwaza amazina y'abatutsi bitwaza ubututsi kandi atari twese bari abatutsi bari bose bapfa uriya Rujugiro wahunze uriya mugabo baherutse kwica Patrick Karegeya uriya Rwigara sina Paul none bakomeze gukurikirana n'umuryango we abo bose si abatutsi abo bose si ntabwo batanze inkunga yabo ndi batanze amafaranga bashaka gushyigikira FPR ariko ni abantu batigeze bashyigikira Kagame bashyigikiye FPR baje bakurikiye Rwigema twari tuje kuri Kanyarengwe twari tuje kuri Kanyarengwe natanze example justement urumva Kanyarengwe byagenda bite
Kanyarengwe twize kuvugana kuri telefone bamenye ko icyo gitabo nagisohoye wowe na Bizimungu barambwira ngo mbaye traître umugambanyi ngambaniye abatutsi batari ko kuba barwanyije ubutegetsi bwa Habyarimana wagambaniye noneho n'abahutu bati noneho bati bazaguhiga bazakunda mwe ngo nta kibazo njyewe bizagenda bityo wenda ibyo ngibyo ntabwo simbihakana ariko icyo ngiye mvuga nuko kuva ubu ngubu nta muntu uzongera kwishwa mu Rwanda azize ko ngiye barahinyura nabishyizeho umukono cyangwa nabitangaje cyangwa nagize nti ntawe uzongera kubimbaraho ndi nyuma y'aho ngaho ibizaba je ne suis pas responsable ubwo Kanyarengwe ndamubwira nti ariko rero niba wibwira ko bibagiwe intambara yo 1963 y'inyenzi uribeshya n'amagambo wavuze Bizimungu nti niba wibwira ko bibagiwe ibya 73 uri hariya muri University Butare Salus Populi mwimobiliza bisi mufatanyijwe mukoreshwe na Kanyarengwe mugenda muzenguruka igihugu cyose mushaka muhiga ahantu abatutsi bashobora kumererwa nabi mwigisha abana kwica abatutsi ibyo ngibyo nabyo ntago babyibagiwe barababitse muzaba mubona bagezeyo Bizimungu wahise nsimbura yahise aba perezida ariko entre guillemets ingirwa perezida nyine kuko nanjye nicyo naricyo twari abantu bari aho ngaho ariko ngutunze kudushushubure muri ako gatabona nabisobanuye mvuga ko ikintu twari aho ngaho cy'igishushanyo ibintu by'ibishushanyo bisa no kuvuga ngo abahutu ngo gufasha FPR gusobanura ko iryo shyaka cyangwa umuryango wari w'abahutu n'abatutsi n'abatwa urumva icyo nabibayemo ndabivuga nk'umuntu wabibayemo ibyo kandi ntabwo uwanarije no mu mateka urareba ugasanga atari bwo bwa mbere ibyo bibaye ariko abantu bemeza ko Kanyarengwe nibura we ngo yaba yarabonye ibyangombwa byose kugira ngo ajye kwivuza ibyangombwa byose kugira ngo ajye kwivuza ikute Kanyarengwe ari mu bitaro hano i Frankfurt urumva yaracumbitse iwanjye c'est vrai que uwitwa Masozera waje kuba umugabo wa Louisia Inyumba ni Dr William Médecine niba ari umuherekeje nziko yarwariye mu bitaro nzi kandi ko Masozera wishyuraga amafaranga ya hospitalisation atari feri Masozera nzi amafaranga yari kuyakura ni feri bien sûr ariko ibyo kuvuga ngo Kanyarengwe yaravuzwaga ibyo ntabwo ari ikintu cy'igitangaza kuba yaravuzwaga se bituma bivugwa yuko yemewe niba se ntabwo habaye ikibazo cyo kugira ngo Kanyarengwe abe impose abe ntuza perezida wa FPR donc ibyo ngibyo ntabwo ari igitangaza ntabwo ari igitangaza ariko ntabwo Kanyarengwe yapfuye yishimye uko muzi ntabwo yapfuye yishimye sinshobora kuvuga ko yishwe kuko we ntabwo nzi ukuntu byagenze ariko nshobora gutinyuka nkavuga ko Kanyarengwe atapfuye urupfu normal ubwo umuntu avuze yarondora ifiti nka bariya barizinde nabo barizinde uzi ukuntu aho rizinde yaguye uzi Sendashonga ukuntu yagiye ariko ntabwo ari probleme nuko ntabwo abo ni abahutu ariko n'abatutsi bamaze nyine nuko twagira ngo tuvuge n'abahutu nyine kuko bashobora kuba wenda bo batarafashwe nabi nk'abo batutsi kuko utangiye utubwira ko bari barimo ibipande harimo abanyiginya n'abega hari sinzi uko babitubwiye abashyigikiye Rwigema n'abatamushyigikiye ariko ku bahutu ntabwo bari bafite Rwigema cyane na Kagame umuntu akibaza niba nabo urwo baba barapfuye mbega no mu gihe bayoboraga nyine ari udukingirizo niba bari bafite icyubahiro cyangwa niba baragaragarijwe rugikubita yuko nta gaciro bafite
no icyubahiro bari abantu ahantu batandukanye n'abandi iyo baguhaye umwanya barakubaha koko bya nyirarureshwa barakubaha c'est vrai barakubaha nari nabaga ngiye Kampala nabaga mfite garde de corps ariko kukubaha kandi bakaguhisha ibintu oui donc ibyo ngibyo ntabwo ari igitangaza abo bari kwishyamba nka barizinde babiseruka se bamuvunanyambo nabo bishe abo bose ntabwo bo nibo bavuga ibintu byabo ukuntu babivugaga ku rugamba ukuntu babivugaga ntabwo mbizi nawe ubanza yaraguye mu ishyamba naho biseruka ntabwo yatahanye nabo nyine afite grade ya colonel agezeyo bamukoze ibya mfurambi nabwo yarafunzwe amara imyaka muri prison ubu ngubu nawe ari aho urumva ibyo ngibyo none se urahinyura urabona ufite wenda reka muri ijambo ry'igifaransa ariko ubu nararibonye experience y'abahutu bajya kwifatanya n'abatutsi uretse kuva ko hari agatsiko kabikora neza turebye muri iki gihe hari abahutu bahinduye noneho bavuga ko ari intore bajya muri FPR mu nyine bitwa intore bareke kujyayo bakomeze bajyeyo bitware bate ugiyeyo yaterwa ibuye aterwa ibuye se ko bamubeshya bamwizeza ibitangaza donc sinzi wamutera ibuye icyakora umuntu wese ugiyeyo erega ibihe tugezemo muri ibihe turimo urebye hari paralele muri iki gihe turimo ubu ngubu umuhutu nta jambo yagiraga mu Rwanda ku ngoma ya cyami aricyo cyatumye bari abize mu maseminari ba Kayibanda n'abandi bazamutse ibyo wenda tuzavuga mu kindi kiganiro ariko muri iki gihe ubu ngubu nabyo hari karinga ariko itagaragara hari karinga itagaragara iyo karinga yitwa jenoside kuko karinga yo mu gihe cya cyami ntabwo ntiyari jenoside se ikintu cy'ikigoma bashyiraga aho ngaho bakacyubagiza amaraso y'abantu b'abahutu usitople bishe ntabwo ari ukuba umurasite mvuze ko ibyo ngibyo c'est la réalité iyo barbari irutiye iyo ntabwo ari jenoside barangiza bakaba ubwambure ibishahu by'abagabo bakabyambika icyo kigirwamana cyabo dore ko bari bafite ingoma nyinshi aho ngaho ntabwo ari karinga gusa ibyo ngibyo ubu ngubu hari jenoside hari karinga yitwa jenoside niyo barisha yego nyine ikibazo nakubazaga nakoje ntese ubu ngubu abahutu bajya basanga FPR umuntu yabatera ibuye kuko urabizi abo ngabo ntabwo bazi ibyo barimo nshobora kuvuga ko bamwe ari bisahirana kuko kubuzi FPR uko izwi ubu ngubu ukagenda ugasubirayo ni bya bindi nyine bwa bucakara bwa kera umuntu yahagurukaga akaja ibwami ngo agiye gushaka ubuhake ibwami nibyo bariya mbona ngo bariya bambona bucya n'izina rirabivuga niba ari izina ry'umuntu koko cyangwa niba ari pseudonyme mbona bucya ni uguhakirizwa mbona bucya sesa abo ngabo barahari byenshi ntabwo tuzigera tubabuza ntabwo uzababuza ariko nanone ntabwo ushobora kubatera ibuye kuko uri kubareka bakagenda bagakora experience yabo nka wa wundi wari aho ngaho mu Bubiligi wagiye akagenda ajya kubona yari amaze igihe afite ishyaka kunuza kuri bitambuka kuri interineti bakora n'iminsi mikuru n'ibiki byose n'idarapo rya repubulika yafite idarapo rya mende muri kurere za repubulika tuzi twebwe hanyuma ubwo naje kumva umugabo ngo ari Kigali bari gutanga za interview hamagarira abantu ngo baze ngo barye ibigori bireze ngo yageze kwa nyina ngo ibigori bireze ngo papa imagine toi urabona ko ibyo umuntu wose wamutera ibuye puko
ntabwo akwiye guterwa ibuye kuko niko ameze wamugira suti ariko no kwishimira ko ageze iwabo nabwo ntabwo ari bibi yaramaze igihe atagerayo tubyumvikaneho ntabwo ariyo mesaje politiki bajya gutanga nijyanye niba bavuga ngo iki gihugu nikigende kivuge none agatangira akaruhuko twakuvuga ibyo bintu byose wese yongeye kuvuga ni example uriya mukobwa wa Nsekarije sinabonye na Kagame avuga ngo yumvise hari kuvuga ahubwo na televiziyo ashobora yumva yafata imbunda akayirasa donc bose ni abantu babagenda bavuga n'importe quoi bavuga ngo barashaka gushimisha kariya kagabo hanyuma barangiza ngo c'est du n'importe quoi. Yereka noneho turangize ubwo nagira ngo baze nk'ubu haravugwa amakuru yuko ngo Kagame na Museveni ngo bashobora kuba batacana uwaka uretse ko mu bintu bya politiki nta wapfa guhutera ngo avuge ko ari byo baba bapiki urabona bishoboka bon écoute ntabwo ari ibintu bidashoboka kuko burya Kagame na Museveni hari ibintu baziranyeho. Kagame ni umuntu wabaye imposé par les États-Unis, plus précisément par Clinton à Museveni. Niwe wabaye imposé, Museveni l'a subi. Urumva? Mu by'ukuri Museveni ntabwo yakoranaga na Kagame. Ariko Museveni nawe yazi ubugome bwa Kagame. Uziko yigeze kuba ngo bakunda kuvuga ko ari chef wa service de sécurité muri Uganda ariko yari vice ntabwo ari chef wayo yari sous chef iyo ntuza vice president quelque chose comme ça ariko yari yamamaje cyane ku buryo n'ubu ngubu mu Bagande baracyamuvuga yahinze za méthode za torture yisha abantu arabamara ibyo ntabwo Museveni yaramuzi. Epi ujye utekereza ibintu bimwe burya ibisambo bibiri nigeze kuba example za western ibisambo bibiri birafatanya biba biri inshuti iyo bigiye gusahura ahantu gusahura banki cyangwa kugira gute ariko iyo bigeze none igihe umuza bashoboye kugira ibisahurwa bagasahura bagera aho noneho bagatangira gusubiranamo kuko Rupiforo niwe ugarida byose bashaka kubigarida byose uzi ko biriya byo muri Congo Museveni na Kagame ntibabyumvikanyeho Kagame yishe abasirikari benshi b'Abagande barwanira muri ntuza muri Congo uribwira ko Museveni yabyibagiwe ibyo bapfa byinshi kandi Kagame rero kuko ashaka kwigira umuntu panafricain entre guillemets akumva ko uwo mwanya adashobora kuwugeraho iyo grade adashobora kuyigeraho usiyonsa ko Museveni ahari kubyo barabirwanira urumva ibyo barabirwanira ibyo ngibyo rero Kagame no kwisumbukuruza kwe no kwiyemera kwe ni ibyo ngibyo nyine ibyo ngibyo kandi ugiye ngo ni za interi z'igihugu ntabwo ari interi z'igihugu ntabwo ari iki Kagame niko ateye ibihugu byose duturanye ni igihugu kihe na kimwe mbwira igihugu kimwe avugana nacyo neza reka noneho dusoze iki kiganiro cyacu ubwo wenda ndaguha ugira icyo uvuga kindi kijyanye n'ibi twavugaga bya Rwigema noneho dushyizeho na Patrick Mazimpaka tugira n'icyo tuvuga ku bandi bakoranye ku buryo bwegereye bwa hafi bakoranye na Kagame na FPR ugira ikintu nyine ijambo wasozerezaho cyane cyane ko hari abavuze icyo gihe ngo ariko se nguriya we ngo arimo kuvuga ngo Rwigema ngo ntazi ko na bene bo bamwibagiwe uwo niwo mugambi jisuma niwo mugambi Kagame yari afite wo kwibagiza Rwigema kugira ngo yibagirane nkuko n'abahutu nabo bashatse ko Kayibanda yibagirana c'est pareil ubwo rero njyewe ikintu nabwira abanyarwanda niba abanyarwanda bose
abanyarwanda bose bemera repubulika kuko iby'ibwami simbyemera. Abanyarwanda bose bemera repubulika, ari umutwa, ari umuhutu, ari umututsi, bagombye guhaguruka nk'umuntu umwe tukarwanya Kagame twese, tukarwanya Kagame. Mu basirikare hari abasirikare nabo barimo batishimye kuko muri 90 hari abasirikare benshi muri efari bari batishimye. Ubu nabyo c'est pareil. Abanyarwanda bose bakwiriye guhagurukira icyarimwe kuko Kagame ntabwo azavanwaho n'amagambo no kuvuga. Kagame azavanwaho no kurwana. Tugomba gutegura urugamba, tukagenda tukarwana inkubiri, tukagaruka tukubaka repubulika kuko ubu repubulika yarapfuye. Kandi ubu ngubu hari abantu bakunze kuvuga ko ngo twe turashaje, ngo ntabwo dushobora kugira icyo dukora, ngo abasore ngo bazatujyana se koma, bazabohora igihugu koma batazi n'amateka y'igihugu, batazi n'ukuntu byagenze. Icyo nabwira abanyarwanda gusa ni uko abanyarwanda bose aho uri hose munyarwanda, waba umuhutu, waba umutwa, waba umututsi, aho uri hose utekereze wumve ko ubwo buhutu bwawe cyangwa se ubwo bututsi bwawe cyangwa se ubwo butwa bwawe ari byo ntacyo bizakumarira. Ntabwo ari byo, antuka ntawe uzashobora gufata igihugu gutegeka. Ubwo butegetsi bugenda bujyanye ku moko, bujyanye ku gatsi, kuri rejo, ntacyo buzatumarira. Uwo ari we wese ashaka gutegeka igihugu agomba kuzashaka kugitegeka. Ni uburenganzira bwa buri muntu wese, ariko akagitegekera muri demokarasi twavukijwe n'abishe Kayibanda. Ibyo mbivuze expressement. Nawe umuntu wavuze ko Kagame ko ari ufite ubutegetsi we muri iki gihe. Justement, Kagame agomba kurwanwa. Kagame agomba kurwanwa, nibyo ndi kuvuga. Tugomba kurwanya Kagame n'agatsiko ke. Uretse ko za negosyo. Aho musaba kuna muri cumu abantu batagombye kurwana. Urabyizera koko? Yewe aramusaza yuna mu icumu nta kibi. Reka turangize rero, ubwo ndagira ngo mbashimire. Niba ufite ijambo wakongera kubwira Kagame cyakora waryongeraho. Kagame ikintu namubwira se ni iki? Wamubwira iki? Wamubwira se ngo uramubwira ijambo yumve? Ubushize namubwiye ngo yunamura inkota. Ese ubwira ko azayunamura Kagame? N'ubu utigishe ntaki, ibyo namubwiye yabyumvise. Ibyo nabwiye abaturarwanda nabibabwiye. Ibyo ari byose icyo namubwira njyewe ubu ngubu maze imyaka ingahe kuva muri 1995 ntabwo nongeye kuvuga ibya politike. Ubu narahagurutse, ntabwo ari kuvuga ko ndi kamara, ariko narahagurutse kandi nzashyirwa n'uko Kagame avuye ku butegetsi n'ingabo ze. Njye barahinyura ndabivuze. Murakoze rero, ngaho muramuke. Muramukana Imana. Merci beaucoup.